Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunze radiyo inkingi ngiye kubasuhuza, nongeye gutumira Padiri Fortunatus Rudakemwa, dukomeje bya biganiro by'amateka tumazemo iminsi. Ngira ngo Padiri wiriwe. Mwiriwe Bwana Gaspard. Ngira ngo twari turi mu kiganiro cyo kuvuga imibereho ya Musenyeri Perode n'ibaruwa yanditse muri ibyo bihe byabo Padiri. Yego, niho twari tugeze. Iyo baruwa yayanditse yayitangaje ku itariki ya 11 z'ukwa kabiri muri 59. Uyu munsi iyo baruwa niyo tuganiraho, ariko kugira ngo dutangire neza nk'uko dukunze kubikora, tugaruke ku mavu n'amavuko ye twaganiriyeho ubushize. Twageze ku bikorwa yakoze, dutinda kuri bimwe, noneho amavu n'amavuko ye tuyahagarikira aho ngaho, ku buryo ubuzima bwe nyuma ya 59 tutabuvuzeho cyane. Ubu icyo gice kibuze nicyo ngira ngo nongereho, hanyuma tuganire ku ibaruwa ye. Ariko na mbere yo kujya kuri icyo gice kibuze kitari na kinini cyane mu magambo, mu biganiro, hari utuntu nagiye nibeshyaho mu kiganiro cy'ubushize. Hari nk'ahantu nagombaga kuvuga amashuri yisumbuye, ngakomeza kuvuga amashuri abanza, ku buryo mvuga ngo yatangiye amashuri abanza afite imyaka 12, oya, yari amashuri yisumbuye. Hanyuma nkavuga ngo yatangiye muri koleji ya Mutagatifu Maurice, nkavuga ngo ni amashuri abanza, ni amashuri yisumbuye. Ayakomereza mu Bufaransa, mu bigo by'abamisiyoneri ba Afurika, aho hose ni amashuri yisumbuye. Sinzi igituma nakomeje kuvuga amashuri abanza. Hanyuma navuze ko muri 87 ku itariki ya 2 z'ukwa 12 yafashe indege akajya i Burundi. Ntabwo ari muri 87, ni muri 47. Nyuma birumvikana kuko ngeraho nkavuga nti nyuma y'imyaka 2 muri 50 yoherejwe kwigisha mu Nyakibanda, ariko nari navuze 87 nibeshye. Wenda icyatumye nibeshya nkavuga 87 nuko mu kwa 11 1987 Padiri Tadeyo Nsengiyumva wayoboraga seminari nto yo ku Rwesero, yatorewe kuba umwepiskopi w'umufasha wa Kabgayi, umufasha wa Musenyeri Perode. Umwepiskopi w'umufasha mu Gifaransa bashobora kuvuga évêque auxiliaire, ariko iyo umusaserdoti abaye umwepiskopi auxiliaire ntabwo aba agenewe kuzasimbura uwafasha. Ariko Tadeyo Nsengiyumva we ntabwo bamugeze auxiliaire, bamugeze coadjuteur. Byose mu Kinyarwanda bikavuga umwepiskopi w'umufasha, ariko y'umufasha ariko coadjuteur aba azasimbura uwafasha igihe kigeze. Mu Kwakira 87 rero, Andrea Perrodin, umwepiskopi wa Kabgayi, yahawe uriya mwepiskopi w'umufasha Tadeyo Nsengiyumva. Uyu Tadeyo Nsengiyumva yaje guhabwa ubwepiskopi i Kabgayi, nari mpari, ku itariki ya 31 z'ukwa mbere muri 88. Wari umunsi mukuru ukomeye. Hanyuma aza gusimbura burundu Musenyeri Perode ku itariki ya 7 z'ukwa 10 mu 1989.
ubwo Andrea Perrodin abagiye mu kiruhuko cy'izabukuru. Abateze amatwi ikiganiro cyacu cy'ubushize baribuka ko uyu mwepiskopi André Perrodin yavutse ku itariki ya 7 z'ukwa 10 mu 1914. ubwo rero ku itariki ya 7 z'ukwa 10 muri 1989 yari yujuje imyaka 75. ubundi ku myaka 75 nicyo gihe abepiskopi basabwa kwegura rwose, niko amategeko ya kiliziya abivuga. Icyo gihe rero Musenyeri Andrea Perrodin yagiye gutura i Kigali mu mazu y'inama y'abepiskopi bo mu Rwanda, Episkopi Katolika, Conference Episcopale. Ariko nubwo atarakiyobora diocese ya Kabgayi, yakomeje kwitanga cyane akorera Kiliziya Katolika mu Rwanda, akorera n'u Rwanda ndetse yitanze cyane mu gutangaza ibitabo bikoreshwa mu gusoma misa no mu yandi materaniro, ibiterane by'amasengesho. Yakomeje kwitanga cyane mu kugira ngo haboneke nka Bibiliya Gatolika, ariko Bibiliya ni Bibiliya mu Kinyarwanda, kugeza ubwo yari itarabaho. Yakomeje kwitanga kugira ngo haboneke n'igitabo kinini bita miseri mu Gifaransa, igitabo cya misa cyaje kuboneka mu myaka yakurikiyeho. Nubwo yari mu kiruhuko cy'izabukuru, yakomeje kwitanga cyane, agirira Kiliziya, agirira u Rwanda. ariko se padiri, ibyo bitabo byose ko byasabaga ko bakora traduction, hari ubwo niki ninde yari afite ikipe imufasha, byagendaga bite? Yari afite ikipe imufasha. Ufashe Bibiliya Gatolika mu Kinyarwanda ku rupapuro rwa mbere usangaho abantu, itsinda ry'abantu bamufashaga. Okay. Ndibuka ko iryo tsinda ryari riyobowe n'undi mupadiri w'icyatwa rwose Musenyeri Francisco Niyibizi, François Xavier Niyibizi, wari umuyobozi wa seminari nkuru yo mu Nyakibanda. Yaje kwitaba Imana agiye ku Nyundo, kuko abepiskopi icyo gihe bari bateraniye ku Nyundo, agiye kubabwira aho imirimo yo gushyira Bibiliya mu Kinyarwanda igeze. Akora impanuka y'imodoka arenze za Shyorongi, yitaba Imana. Byari ibintu bibabaje cyane. Yari afite, hari muri 85 ku itariki ya 11 z'ukwa 2 muri 85. ubwo nari mu Nyakibanda mpamaze imyaka nk'ibiri, nicyo gituma byibuka. Noneho twakomeza. Umwaka wa 1993 urangira, Musenyeri Andrea Perrodin yagiye iwabo mu Busuwisi, nk'uko yabikoraga kenshi, kugira ngo abaganga bo mu Busuwisi barebe ahagaze ku byerekeranye n'amagara ye, ku byerekeranye n'ubuvuzi. Yabikoraga kenshi. Ubwo rero agiyeyo umwaka w'1993 urangiye. Ibyatangiye kuba muri 1994 mu Rwanda twese turabizi. Ubwo yabikurikiraga ari mu Busuwisi, byatumye atanagaruka. Hanyuma aza kwitaba Imana kuri 25 z'ukwa 4 muri 2003,
amaze imyaka 10 asubiye mu Busuwisi muri 1993. Yaguye ahitwa Sierre mu Busuwisi afite imyaka 89. Imana imwakire nk'uko abayisilamu bakunda kubivuga, imuhe amahoro n'imigisha n'abasangirangendo be. Mbere y'uko yitaba Imana ku iriya tariki ya 25 z'ukwa kane 2003, nagize amahirwe yo kujya kumusura. Turaganira, nta nubwo navuze menshi, abo twari kumwe nibo baganiriye nawe, ariko kuba twari duhari byonyine byari bihagije. Nagize amahirwe yo kumubona mbere y'uko yitaba Imana. Ntabwo nashoboye kujya kumushyingura, ariko nashoboye kujya gusura imva ye kuri 30 z'ukwa kane muri 2011. Nagiye yonke. Icyo gihe nabaga mu Butaliyani, hanyuma inshuti za Musenyeri Perodin, ni ishyirahamwe ryitwa gutyo, Les Amis de Monseigneur Perodin, kuwa gatandatu wa mbere ukurikira itariki ya 25 z'ukwa kane za buri mwaka bakora umunsi wo kumwibuka. Uwo munsi utangizwa n'igitambo cya misa, hagakurikiraho isengesho ku mva ye, hagakurikiraho ikiganiro conference, hagakurikiraho kwica akanyota. Ubwo umunsi ukaba uciye ikibu, abantu bagataha, baba baturutse mu bihugu byose by'i Burayi ndetse no hanze y'i Burayi. Kuri 30 z'ukwa kane rero muri 2011, icyo gihe nabaga mu Butaliyani, ninjye watumiwe kugira ngo ntange iki kiganiro. Ikiganiro natanze cyitwaga Mutation socio-politique au Rwanda de 1950 à 1960 et le rôle de l'Église. Mutation socio-politique au Rwanda de 1950 à 1960 et le rôle de l'Église. Ibiri mu Gifaransa nkunda kubanza kubivuga mu Gifaransa kuko icyo gihe abatwumva bashobora kudufasha twese kubishyira mu Kinyarwanda. Ubwo rero nagira nti ibyahindutse mu Rwanda mu myaka 50-60 n'uruhare rwa Kiliziya. Ahangaha Kiliziya ivugwa ni Kiliziya Gatolika. Muri make reka mvuge uko iki kiganiro cyagenze. Nari nagiteguye, misa iraba, tujya kumwunamira ku mva ye, tuvuyeyo tujyaho ikiganiro kigomba kubera. Nditunganya, nicara imbere ahari hateganirijwe umuganirizi le conférencier, ariko ikiganiro nkabona kirimo abazungu benshi kandi ntanazi. Imbere hicara abirabura, b'abazungu bicara inyuma, ariko abazungu nkabona barijimye. Gusi abazungu iyo bitabye Imana niho ubona ari abera kuko bahinduka umweru, iyo barakaye baratukura, iyo bishimye sinzi ukuntu ubona basa bajya gusa n'umukara. Uruhu rw'abazungu rurahinduka hakurikijwe ikiri mu mutima wabo. None abazungu nkabona bijimye, bintera impungenge, kandi bakajya baganira hagati yabo bongorerana. Sinari nzi icyo bavugaga, ariko nanjye gutanga icyo kiganiro ni ibintu byari binteye inkeke, nibazaga niba biri bugende neza.
ikiganiro ndagitanga uko ngenda mvuga nkabona abazungu barakeye, noneho bagatangira no kumwenyura, bagatangira no gucya, bagakomeza bongorerana mu matwi. mbese ni ukuvuga ko padiri ntabwo nzi ibyo bukurikizaho, ariko ubwo n'ubwo ko mbere bari bagupinze baravuga bati uriya mwenyewe bagiye kutubwira iki? Yego, niko naje kubibona nyuma. Noneho mbonye bakeye ndavuga nti Imana ishimwe rwose. Ikiganiro nkirangije, abazungu babaye ba mbere mu gukoma amashyi. Noneho haza umwanya w'ibibazo. Mu bibazo rero uzi ukuntu abanyarwanda twabaye, buri gihe ikosa n'iry'abandi, buri gihe ikosa n'iry'abandi, buri gihe ikosa n'iry'abandi. Twebwe ntidushobora kwemera ikosa ryacu nubwo twaba twafatanywe igihanga. Sinzi umunyarwanda wambajije rero ngo ibibazo byose byo mu Rwanda ngo ni ikosa ry'abakoloni, ngo ni ikosa ry'abamisiyoneri. Ndabwira nti uwo kagira Imana we, iyo ibibazo byacu bituruka ku makosa y'abo bantu hashize imyaka 50, 60 bagiye, icyo gihe bamaze kugenda ibyo bibazo biba byarakemutse. Igihe hari ikibazo tukaba dushaka kugisuzuma, tugifate mu ngamba zacyo zose, twemere amakosa yacu, twemere n'ibyiza twakoze. Ndamubwira nti abakoloni twarababwiye tuti tuzi demokarasi icyo ari cyo, tuzi ubutabera icyo ari cyo, dushobora kwigenga, nimugende. Twarababeshyaga, ntabyo tuzi, ibyo byose twavugaga ko tuzi. Abamisiyoneri twarababwiye ngo turi abakristo, kiliziya dushobora kuyicungira ubwacu, dushobora kubana nk'abakristo, twarababeshyaga. Noneho mu kinyarwanda nako mu gifaransa ndavuga nti tujye twemera amakosa yacu. Abanyarwanda turi abantu, nakoresha ijambo mu gifaransa perfide. Perfide ni umuntu udashobora kwizerwa, kuko ukuri kwe ntushobora kukurambirizaho. None se kuko dushobora kwemeza ko umunyarwanda adashobora kwizerwa padi? Abanyarwanda bafite uko bateye, ariko ni nk'abandi bantu burya nuko abanyarwanda ntibabi kurusha abandi bantu. Nibyo nje niko mbikeka, nshobora kuba nibeshye. Ariko mu bantu bose habamo ababi n'abeza padi? Mu bantu bose haba nabi n'abeza, ariko abanyarwanda ni abantu bakunda uko bateye, bagakunda n'amafuti yabo. Sinzi niba natanga ingero, ntacyo bitwereka nzitange. Mu kinyarwanda gukubita umugore ntabwo ari icyaha, mu muco wa kinyarwanda ntabwo ari icyaha, gusinda ntabwo ari icyaha. Urasinda ukavuga uti zaraye zinyishe shati, ariko nazihereje urakagabo. Mu kinyarwanda kubeshya ntabwo ari icyaha, icyaha ni ugufatwa. Iyo bagufashe wabeshye, urongera ugahimba andi mayeri ku buryo uzabeshya ntufatwe noneho. Ikibi ni uko wafashwe ntawe washoboye kunyomeka ku buryo udafatwa. Ibyo bintu mu muco wacu birimo n'ibindi byinshi. Akaruta kandi karakarya. Ibyo byose byagombaga guhinduka, tubaye abakristo cyangwa se tubaye abisilamu, tubaye abaporo, tubaye abakatolika, ariko ntabwo byahindutse. Njyewe abanyarwanda bafite byinshi bibi mu muco wabo, nshobora kuba nibeshya, ubwo abandi bazatubwira. Sinzi ubwo wenda wowe si kubibona. Ntabwo ariko mbibona, nabyo twazabikoraho ibindi biganiro. Reka dukomeze kuri ibyo bya perode. Ubwo rero naravuze nti abanyarwanda turi abantu perfide, turi abantu batarabo kwizerwa. Noneho abazungu bakoma amashyi, ararangirana mu cyumba cyose, akajya babwirana ngo ese burya ngo nabo baraziranye, ngo ese burya nabo bariyizi.
noneho rero ikiganiro kirangiye n'ibibazo birangiye, umwe muri abo bazungu aranyegera ansuza mu kinyarwanda arambaza ngo ese Inyamubembe baraho? Inyamubembe muri komine Nyakabuye niwo mvuka. Ndamureba sinamumenya pe. Ese ko ntakumenye? Ati inkungu se baraho? Inkungu ni segiteri yindi yegeranye n'iy'iwacu. Ni agatangaza. Ati ndeba uramenya. Ndamureba, ntese waba uri Padiri Hanso Gire? Ati ni njyewe. Padiri Hanso Gire niwe wanyohereje muri 74 mu iseminari ku Nyundo. Icyo gihe namugeraga munsi y'amavi. Duhuriye mu Busuwisi muri 2011, yari umusaza wahetamye noneho nenda kumusumba. Ntabwo nahereye ko mumenya rero. Noneho ambwiye ko ari Hanso Gire ko nabishinduye, turahoberana ibi bya Kinyarwanda nk'uko umuzukuru ashobora guhoberana na sekuru badaherukanye. Turahoberana, turaganira, tugira dute. Noneho nibwo namenye ko abazungu bose ari abantu babaye mu Rwanda, ari abakoloni cyangwa ari abamisiyoneri, bakavayo u Rwanda rubonye ubwigenge cyangwa se nyuma yaho. Urumva rero ko ibyo nari ngiye kubaganirira bari babizi kundusha, bari barabibayemo. Nicyo gituma bari bafite inkeke, bagira bati uya mupadiri ukiri n'umwana ukiri mutoya, ibi ngibi hari icyo yiyumviramo. Noneho nagenda mbisobanura neza, bakagenda bishima buhoro buhoro. Narahivanye, nagize amahirwe. Ubu rero numvise ko iryo shyirahamwe inshuti za Musenyeri Perraudin, Association Amis de Monseigneur Perraudin, bagiye gukusanya inyandiko ze zose. Noneho bakazishyira ku rubuga site web, ariko bagomba kuba bazabanza no kuzikusanya mu mpapuro, ku buryo icyo gihe umuntu ushaka gusoma inyandiko ze zirimo n'iyibaruwa turi kuganiraho bizamworohera. Mbere y'uko izo nshuti za Musenyeri Perraudin zikusanya izo nyandiko, uwakwifuza iyo nyandiko ye nazayiha urubuga rw'iyi radiyo Inkingi turi kuganiraho mu Gifaransa no mu Kinyarwanda, bakaba bayisangaho n'ubinyemerera, cyangwa kuri rwa rubuga rwawe bwite. Nta kibazo. Kuko kugira ngo abantu bayiganireho nuko baba barayisomye. Ibyo ngibyo ku nyandiko iyo ari yo yose niko bigenda, kugira ngo abantu bayungurane ibitekerezo nuko baba barasomye iyo nyandiko. Nivyo rero nagira ngo ariko padiri, mbere ko urangiza, izo nyandiko za Musenyeri Perraudin zigiye kuzashyirwa ahagaragara, harimo n'izitazwi zishobora kuba ari ubwa mbere zaba zigiye hanze? Ni nyinshi cyane. Tekereza umuntu wabaye umwepiskopi muri 56, akamaraho imyaka 33, muri 89 akegura, kandi buri mwaka ubundi buri umwepiskopi uko igisibo gitangiye yohereza abakristo bwe ubutumwa. Ubwo dufashije ubwo butumwa bw'igisibo ubwabyo zaba ari inyandiko 33. Hanyuma yagiye yongeraho n'izindi, n'inyandiko nyinshi cyane kandi nziza.